buriya inyoni ubona zifite umudendezi urabona inyoni ibabaye abasore mu kuri indabyo izi ndabyo ubu ngubu ushobora wabona ururabyo rugajuse cyangwa rusa nabi wari wabona ururabyo rubabaye wari wabona inyoni ihinga twebwe tugomba gukora ndetse tukagoboka tukiha n'icyuye ariko none iyo bitagenze neza wakoze ibyo ugomba gukora byose biharira Yesu Yesu ashimwe cyane ukwibuka ko n'inyoni zigaburira ukwibuka ko wanahombye yaguhombora ukwibuka ko n'igishoro ntibabyita igishoro igishoro nacyo utakihaye Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza amahoro y'Imana abakunzi b'Icyerekezo TV aho muri hatandukanye abari mu Rwanda abari hirya no hino muri East Africa muri Afrika ndetse no mu bihugu bitandukanye ku isi ndabashimira ko mwahisemo neza mugahitamo igicumbi cy'inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi abakoze subscribe abakomeza gusangiza ibiganiro byacu bitandukanye abakunzi n'inshuti muri abantu bacu muri inshuti z'akadasohoka turabakunda cyane mbahaye ikaze nitwa Anastase Nsengu Muremyi the ambassador dukora ibiganiro byacu ahantu hatandukanye dusura abantu batandukanye babayo mu buryo butandukanye gusa iyo tugize umugisha natwe turasurwa dukunda abashyitsi bazo batugana muri aka kanya rero turi kumwe n'umukozi w'Imana waje kwifatanya natwe kuri uyu munsi kugira ngo aduhugure mu ijambo ry'Imana ndagiye ngo tumuhe ikaze abanza twibwire maze atugezeho agaseke k'ijambo ryiza ijambo ry'Imana ijambo ry'ihumure Imana yamutekere kuri uyu munsi ngo aritugezeho ni karibu umukozi w'Imana mwaramutse aramutse neza amakuru yanyu amakuru ni meza rwose tubaye ikaze rero kandi turabishimiye cyane akoze cyane ndagira ngo tutari twinjira rero mu kigisho mwaduteguriye kuri uyu munsi mutangire mwibwira abakunzi b'Icyerekezo TV kugira ngo muze kudugura mu ijambo ry'Imana ariko kandi bamenye ubaganiriza murakoze cyane nitwa Pastor Mutaganzwa Viateur ni umupastor hano kwitaba mu mujyi wa Huye yego muri paruwase ya Taba muri hetorero torero rya Depiri murakoze cyane ndagira ngo rero tutari twinjiramo cyane mubanze munaturagize Imana mudusabira umugisha maze turushaho gusangira ijambo ryayo tunezere kandi turi mu bwishingizi bwayo yego reka twubahe Imana dusenge turagushimiye data wa twese uhoraho turagushimiye Imana rimwe isi n'ijuru tugushimiye umunsi mwiza waturemeye ijambo ryera tubwira ngo ni umunsi mwiza waturemeye kugira ngo tuwugenderemo twishimye kandi tunezerewe turagushimira ibyishimo uduhaye n'amahoro n'umudendezo dufite kugeza kuri iyi saha kandi turizera ko duha umugisha ari muri ibi biganiro ari na nyuma yaho tukabona ukuboko kwiza kw'Imana dusengeye abatwumva bose kugira ngo umugisha w'Imana ubane nabo mu mitima yabo bunguke uyu mwanya wabere w'umugisha tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umukiza n'umucunguzi wacu amen amen murakoze cyane rero mwakwinjiramo uko mwabiteguye Imana iduhane umugisha yego murakoze abakunzi b'Icyerekezo TV nanye ndabashimiye kututega amatwi kandi nshimiye abaturi kumwe bose barimo kudufasha nshimiye n'abadutumiye kugira ngo tuze tubasangize ibyo dufite twahawe n'Imana ijambo ry'Imana rivuga ngo twaherewe ubuntu dutangire ubuntu nagira ngo rero abafite Bibiliya bazubumbure hanyuma abatega amatwi bayatege hanyuma n'abitegereza bitegereze dusome ijambo ry'Imana uyu munsi dufite ibyigisho tugiye gutangira ku cyigisho cyitwa amahoro Kristo atanga amahoro Kristo atanga amahoro atangwa na Kristo reka twifashishe ijambo ry'Imana turaza no kwifashisha n'indirimbo abahanzi ba kera ariko atari abubu ngubu nabo bahimbye zikanaririmbwa zikadufasha n'ungu zikadufasha zivuga ku mahoro Kristo atanga nk'uko icyigisho cyacu kibivuze reka twifashishe ni henshi avuga ku mahoro Kristo atanga Kristo nk'umurage yadusigiye amahoro nk'umurage w'ibanze noneho rero reka dusome ijambo ry'Imana ahantu nk'abiri gusa hanyuma noneho dukomeze turasoma muri Yohana ibice 14 Yohana urwandiko ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 14
Dusome umurongo wa 27 gusa, umurongo wa 27. Haranditse ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simba nk'uko abisi batanga. Imitima yanyu nihagarare kandi ntitinye. Amen. Hanyuma turasoma no hirya gatoya ibice 16, noneho umurongo wa 33 ni umurongo uhera. Haranditse ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri jye. Mu isi mugire umubabaro, ariko nimuhumure, nanesheje isi. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Nanone dushimye Imana kubwira ijambo. Ni ijambo rimaze iminsi ku mutima wanjye, kandi nshimiye Imana ko ngiye kurisangiza abantu benshi. Narisangije abo dusengana, narisangije abo dusangiye urubuga, noneho ngiye ndabashimira namwe kuba mwantumiye ngo ngiye kurisangiza abantu nzi nabo ntazi, abanzi ariko ntaba ntabareba, kandi izera ko ari benshi. Bene data, muteze amatwi iri jambo. Nagira ngo mbabwire ko uyu nguyu ari umurage Kristo yadusigiye tukiri muri ubu buzima, umurage w'amahoro. Imana yifuza ko tugira amahoro. Imana yifuza ko tutaba mu ntambara. Imana yifuza ko tugira ibyishimo. Konsekansi y'amahoro ni ibyishimo n'umunezero n'umudendezo n'ituze. Ariko amahoro Imana itanga nayo hanzira yatanga, nayo kumubira yatanga. Ariko amahoro Kristo yadusigiye ngo ni amahoro yo muri we, ni amahoro ye. Ni amahoro adaca intambara mu isi, ni amahoro adaca umwiryane mu isi kuba ukunda n'abakuba kunda intambara, ahubwo ni amahoro abamwizeye batunga niyo baba bari mu ntambara. Amen. Haleluya. Niyo baba bari mu bibazo. Kuko uriya murongo dushorejeho uravuga ngo mu isi muzagira imibabaro. Amahoro Kristo atanga ntabwo avanaho imibabaro. Ntabwo amahoro Kristo atanga avanaho intambara. Ahubwo ayaduka tukayatunga, akaduha ibyishimo, akadutungisha umunezero, none mu ntambara rwagati. Umwami Dawidi akiri mu ntambara, no mu bwami bwagize intambara z'abamurwanya n'iz'abanzi ndetse n'abo mu nzu ye, yaravuze muri Zaburi ya 27, aravuga ngo naho ingabo zabambira amahema ku ntera. Murumva siege, intambara, abanzi bakiyegeranya, noneho kugeza igihe bakugota bakanahatura bagashyira amahema yabo aho ngaho kugira ngo bakurwanye igihe kirekire. Naho ingabo zabambira amahema ku ntera, umutima wanjye ntabwo uzanjabukamo, ntabwo nzahagarika umutima. Ni Zaburi ya 27. Ngo no mu ntambara rwagati bayitangiye nyirimo, ngo ntabwo umutima wanjye uzacogora. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amahoro rero Kristo aduha, yavuze ngo simbahaye nk'uko abisi. Isi hari amahoro itanga, amahoro yo ku mubiri, umutekano w'umubiri, abazamu baturindira umutekano tukumva turi mu mahoro tukaryama neza. Ariko umuzamu ntabwo ashobora kuguha amahoro mu bitotsi, ntabwo ashobora kuguha amahoro mu buriri, ntashobora kuguha amahoro mu mutima. Escorti yakurindira umutekano ntagire ikikugeraho, ariko ntabwo ya escorti yarinda ibyagutereye umutima ngo bikujabure umutima bikubuze amahoro. Kandi ubutunzi bwaguha ituze n'ihumure, ukumva uri muri sekirite financiere ekonomike, ariko ntago byaguha amahoro yo mu mutima. Ayo Kristo rero yaturonkeye yamaze kuzuka, ayo tuhaye nk'umurage abamwizera, ni amahoro yo muri ubu buzima, akaba n'amahoro yo mu mutima. Pawulo yarayatunze amaze gukizwa. Mbere yo gukizwa yaramurwanije, abuza amahoro abigishwa, ariko noneho nawe nyuma amaze gukizwa bamuza amahoro yo ku mubiri, ariko yatungaye mu mutima Kristo yari yaramuhaye. Rimwe bamufashe kubera kuvuga izina rya Kristo, ni mu byakozwe n'intumwa y'ibice 16, baramukuru bana bamujyana muri gereza, bamaze kumukubita cyane avirirana, yagize imibyimba, yagize inguma, hanyuma noneho bamuzirikira muri gereza. Biranditse mu byakozwe n'ibice 16, we na mugenzi we witwaga Silas. Noneho barabazirika mu gicuku kubera ko bafite amahoro ya Kristo, ya yandi yabahaye nk'umurage, natwe yaduhaye nk'umurage. Ahera ko bararirimba, baririmbye ngo isi hinda umushitsi, isi yabo yari bakikije hinda umushitsi, na ya nzu ngo iratigite, itigise, iminyururu yabo nayo iradohoka, kubera ko bari kumwe n'abandi bafunganywe nabo, ngo nabo iminyururu yabo iradohoka, ni ukuvuga iracikagurika.
kandi bari bafunze bahambiriye no kubiti. Haleluya. Bahambiriye kucyo twita imbago kugira ngo amaguru yabo ataza kunyeganyega n'amaboko yabo n'intoki zabo ataza kunyeganyega bakaza kuvaho ngo abagira bate bidohorera iminyururu bagacika. Noneho ngo iminyururu iracika kubera kuririmba no guhimbaza Imana. Imana inarirwa kwihangana, Imana iramanuka, noneho iburaho kwirwa inzira tigita, inzugi zirikingura, noneho n'iminyururu nayo igira gute irashwanyagurika, noneho batangira guhimbaza Imana ari benshi, noneho bahimbaje Imana ari benshi, uzi ikintu cyakurikiyeho bavandimwe bene data. Ngo n'umurinzi wa rusinzira agira gute arakanguka. Akanguse muri iryo joro, ashaka kwitera icyuma yibwira ko zamfungwa zagiye zamfungwa zatorose kubera ko imiryango yari ifunguye. Imana dufashe kandi tugirire neza. Indirimbo baririmbaga sinyizi, ariko hari umurage w'indirimbo nziza zivuga ku mahoro Kristo atanga dufite. Nshaka kugira ngo mwihangane nyibaririmbire. Amahoro Yesu aha abantu be agira kagero narondoreka ajya humuriza abayafite nutayata ntabwo bayakurwaho wiringira Imana uyiringira nabura mahoro meza dashira ibyishimo byacu n'ibyago byose biva mu rukundo rw'umwami Imana. We gushidikanya by'uyiringira niyahemukira uyizera atyo wiringira Imana uyiringira nabura mahoro meza dashira. Bye yatubwiye ngo ntabwo mbahaye nk'uko abisi batanga amahoro. Isi iduha ni amahoro agarukira ku mubiri inyuma gusa, ariko amahoro Kristo aduha ni amahoro agera ku mutima imbere. Umuntu akaririmba niyo yaba aboshye ari mu nzu y'imboshye, umuntu akaririmba niyo yaba yaburaye, umuntu akaririmba niyo yaba yapfushije, umuntu akaririmba niyo baba bamurenganije, umuntu akishima agaragaza ibyishimo ariko atiteyeho inyuma bidaturutse inyuma ahubwo biturutse mu mutima mu munezero Kristo atanga. Yesu ashimwe cyane. Ariko Kristo akongera akavuga ngo imitima yanyu ntihagarare kubera ko azi neza ko hari ikizaduhagarika imitima. Urabona ikiri mu mubiri, abakiri batoya, abakuze twebwe twabonye byinshi, ubwo hasigaye bikeya byo kubona cyangwa se ntitubibone Kristo atuduhoreye, ariko abakiri batoya byo muzabona byinshi kandi mujya muzabona ibyiza ariko muzabona n'ibibi. Ariko Imana ishimwe abizera Kristo, kandi buri wese ndamwifuriza kwizera Kristo uhereye none ahangaha no kumukomereramo uhereye none ahangaha kugira ngo yambare intwaro zirinda ya mahoro yo mu mutima. Yesu ashimwe cyane. Turaza kugora ku cyiciro cya kabiri cyangwa se kugigisha cya kabiri tuzakigarukaho none cyangwa ubundi, kivuga uburyo turinda amahoro Kristo yaduhaye nk'uko ikintu cyose cy'igiciro kirimo. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma noneho turaza kureba n'ibyanditswe byera ukuntu Satani we icyo aza uko adutera uko atwanga atuzenguruka buri munsi ashaka kutwiba ya mahoro Kristo yaduhaye. Bishaka kuvuga ngo ubundi ibyago ntabwo ari ikibazo muri Kristo Yesu. Ubundi ibyago n'amakuba muri uno mubiri ntabwo ari ikibazo. Igihombo si ikibazo muri Kristo Yesu. Ikibazo ni uguhomba warangiza noneho ukazarwara n'umutima. Ikibazo ni ugukena warangiza bikagutera hypertension. Ikibazo ni ugukira. Kugira ngo ndemeranye n'abantu badukurikiye nabo turi kumwe ahangaha yuko n'ubukire n'umudendezo nabyo bijya bitera ibibazo bikagutera guhangayika, bikagutera guhagarika umutima kubera ko nta mahoro yo mu mutima ufite. Ariko abatunzi batunze n'ibintu byo mu isi muri Kristo Yesu ntabwo duhangayika,
duhangayikishwe nuko turarinda turirinda turabirinda dushyiraho abazamu tugabanya speed y'imodoka kuba zitunze zihuta cyane kugira ngo utaza gukora impanuka ntabwo twiyahura ariko none ibyago bidushyitse ntabwo duhangaye kubera ko Kristo yaratubuje yaravuze ngo ntimuhangayike imitima kandi ntimujabuke imitima ahubwo nimuturize muri jyewe kubera ko nagize gute naranesheje nanesheje ibyago Kristo ari hejuru y'ibyago Kristo ari hejuru y'ubukene Kristo ari hejuru y'ibihombo Kristo ari hejuru y'urupfu Mani shimwe cyane haleluya ari hejuru iyo n'urufaro ruri hejuru yabwiye inshuti ze abagore babiri bari inshuti ze Maria na Marita yari yarakijije babigishwa baramwizera noneho bakajya agajya kubasura bakomeza nk'umuntu w'inshuti bapfushe musaza wabo noneho bashaka kubitima cyane barabara cyane bati mwigishuri za kuhaba iyo za kuhaba ubu ngubu ntabwo musaza wacu aba yapfuye arabwira ati mwakwizeye mwakwizeye musaza wanyu niyo yaba yapfuye yazuka mwizeye kandi ndababwira ko muza kubona igitangaza cye atoya yuza kuhaba ntago yaba yagombye gupfa noneho arebye ukuntu barize arebye ukuntu abaje kwakomeza nabo barize nawe ngo ararira muri Yohana bice 11 ngo nawe ararira n'umurongo wa 35 hanyuma noneho ngo asuhuza umutima cyane arababwira ati ariko mwamushyize hehe bo baravuga bati rekerekerekerekerekere ubundi ibintu byarenze igaruriro nta nubwo twanamukwereka ngo umurebe bwa nyuma ubu ngubu yatangiye kunuka ariko noneho icyo Kristo yashakaga kureba si uko amureba bwa nyuma ahubwo ni ukongera kuba mugarura n'abamubonye bwa nyuma bakongera kumubona nyuma yo kumureba bwa nyuma haleluya buriya rero ubundi bene data duhugurane noneho uwanyatoroduje yavuze ngo tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana kugira ngo duhugurane nagira ngo duhugurane ubuzima bwa gikirisitu turimo tugana mu ijuru ubundi ubugingo n'ijuru ni isezerano twizera ariko ubuzima bwo tubamo igihe gitoya cyangwa kinini gishobora kutubera ingorane kugira ngo tuzagire no hakurya tuzashyire muri rya sezerano ntako n'umuntu yakwijujuta yabuze amahoro yitotomba kubera ko kubura amahoro bituma wijujuta kubura amahoro bituma witotomba nicyo gituma umutima uhagarara noneho haje n'indwara zo guhagarara umutima zitwa za hypertension zitwa zigatera ndetse n'izindi zica mu buryo buteye ubwoba bw'amayobera bwitwa zitwa za stroke kubera gutekereza cyane noneho imitsi yo mu mutwe igahagarara mbwira ukuntu wahagara uvuga ngo uri umukirisitu urizera ukabona amahoro yo mu rusengero wagera hanze amahoro ukayabura ntabwo ngubwo ari ubukirisitu ubundi ubukirisitu ni ugumana amahoro yawe ukaririmba amahoro yawe ukayuzuza hanyuma noneho ubuzima bwawe bukuzura ibyishimo uri mu rusengero ariko noneho wanarenga n'imipaka y'urusengero wanagina inyuma y'urusengero wajya mu buzima busanzwe ubuzima burimo ingorane ubuzima burimo gusitara ubuzima burimo guhuguzwa ubuzima burimo guhomba ubuzima burimo kurengana ubuzima burimo ibibazo by'ubwoko bwose burimo kurwaza abana ubuzima burimo kurwaza kandi satana duteza indwara akaduteza n'ibyago hanyuma Imana ikabyemera ariko ibireba byose kugira ngo ize kuza kureba ko tubyifatamo abantu yaraza amahoro ubundi hagati y'indwara hagati y'ibibazo nka bya bindi bya Dawidi we yari afite ibibazo byo murwanya mu ntambara ariko twebwe dufite ibindi turwara nabyo ntabwo yari afite ikibazo cyo kurwaza umwana umwana yari afite icyo ibibazo abamwitaho niyo aza kuza kurwara Dawidi ntabwo yari kubyandikisha muri mu bisigo byo bya Zaburi ariko twebwe duhura n'ingorane za buri munsi kandi umwanzi wa Satani uhora azerera ngo atontoma nk'intare kugira ngo abone icyo aconshomere n'icyo yiba turaza kujya kukigisha cya kabiri abashaka kugira ngo aduteze ibyo bibazo arebe uko twifata koko niba turabizerwa b'Imana ku bundi kwizera Imana ni iki kwizera Imana ni ukwizera ko Imana ikuzi ibibazo byawe byose uko bingana kose n'ahantu bigutereye aho ariho hose n'uburyo biguteye ubwo ariho bwo hanyuma noneho ntibikuvane ku Mana kuguma ku Mana ni ukugumana icyizere cyo ku Mana yuko Imana ufite amahoro yayo kandi ko Imana igushakira ibyiza n'ibigaragara nk'aho bisa n'ibyarangiye Imana iza kuza kubivunjamo ubujamo ikindi kintu cyiza biravuga ngo mu byaho byose duhore dushima kandi ngo kwakunda Imana byose kubifatanyizamo kubazanira ibyiza Yesu ashimwe cyane Haleluya. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Lazaro Yesu amuvanamo aramubagarurira. Kugira ngo bene data duhugurane. Twizere Imana kandi dukomerere mu kwizera kandi tugumane iteka ibyiringiro byo mu Mana aho turimo kunyura aho ariho hose tugumane amahoro yacu. Umuririmbyi turirimbye mu kanya tubasangije
yaririmbye ngo ibyago byacu n'ibyishimo byose bituruka mu rukundo rw'umucunguzi. Imana ishimwe cyane. Kandi biri kongera katubwira mu Baroma ibice 8 ngo ni iki cyadutandukanye no rukundo rwa Kristo. Ngo se n'ibyago ni amakuru. Hanyuma Kristo nabo ubwo akaba yaratwibwiye ngo mu isi muzagira imbaro. Ngo ariko nimugire mute, nimuhumure. Ni ukuvuga ngo nimugire amahoro, nimuhumurizwe, nimugumane amahoro yanyu. Ngo nagize gute? Naranesheje. Nanesheje bateye ubwoba kuri jyewe ni petit probleme. Icyo twitwa twebwe ibikomeye kuri Yesu Kristo ni petit probleme. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndumva amahoro Kristo aduha tudakwiye kuyateshwa n'ikibazo cya cyose. Kandi hari ibintu bidutesha amahoro. Dukunze kuvuga Satani cyane. Koko rwose atubuza amahoro aza kutwiba amahoro yacu n'umudendezo wacu taraza kwivuga mu kiganiro cya kabiri cyangwa cya gatatu. Ariko nagira ngo mbabwire ko ubwawe nawe wibuza amahoro. Twaririmbye mu nyikirizo ivuga ngo nutayata ntabwo wayakurwa. Ubwawe niwe ugira gute uyajugunye. Ubundi muri Petero wa mbere ibice bitatu umurongo wa 10 n'uwa 11 aravuga ngo turaza kwasoma mu bindi biganiro. Haravuga ngo niba ushaka amahoro muri ubu buzima ugashaka n'ibyishimo muri ubu bugingo ngo uzibukire ikibi we gukora ibyaha. Hanyuma noneho murongo wa 11 akavuga ngo ushaka amahoro uyakurikirane kugira ngo ugire gute kugira ngo uyashyikire. Bishaka kuvuga ngo ariko ubundi reka nabibarize ubundi ikintu cy'igiciro ubu ngubu mfite nageze umugisha nkabura n'umuntu akavuga ati ngo hayi gifti ya madorari 10,000 cyangwa yo wagize umugisha aguha madorari 10,000 yo ushobora kuyatwara mu mfuka ariko se wayagumana mu mfuka buri cyumweru ukajya uyagendana. Nyeka ko ikintu wakwihutira bwa mbere nuko yajyana hehe ni kuyajyana muri banki. Ayo banki yabitari bugufi uragenda ukapfurika no munsi y'umusego. Hari abantu bajyaga mbona babika munsi y'umusego nyuma ajya amaze gukura byakwitwa negligence cyangwa kwitwa ibindi. Ariko burya munsi y'umusego umuntu yashatse yabona uwaje kwiba nawe ashaka ahantu hari kure. Jyewe rari iyo mfite iby'igiciro byinshi cyane kubera ariko amahoro ya Yesu hanyuma n'amahoro ya hanzanga twifite mu gihugu cyacu hari igihe namenshi nyashyiraho ngaho ariko ntibitinde mu mufuka. Ariko akenshi uragenda ugafurika washyira munsi y'akabati, washyira munsi y'umusego, washyira munsi y'amatora, washyira mu ipantaro iri hirya cyangwa mu ikote rimare sere bataza gukeka. Icyo ni cyo cyose urahishisha ikintu cy'igiciro. Siko bigenda. Ikintu cy'igiciro uragihisha. Hanyuma noneho niba baguhaye amadolari 10,000, niba ushaka kugira ngo uze kuzagura ibintu by'igiciro byinshi, uvanamo 1,000 cyonyine ntabwo wajyana 5,000 mu mufuka. Bishaka kuvuga ngo rero twebwe tuzi kurinda iby'igiciro bidufashiriza muri no mubiri, bidufashiriza mu bibazo byo muri no mubiri, ariko amahoro yacu niyo tugomba kuyarinda. Imana itubwira kenshi turaza kubivuga mu kiganiro cya kabiri kwirinda no kurinda iby'ubugingo no kurinda ikibitsanyo Yesu yaduhaye. Amen. Kandi tukirindisha intwaro hanyuma no kuba maso intwaro tuzaganira ku bindi biganiro biza gukurikira. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hanyuma ikindi rero kugira ngo witware neza ugumane amahoro Kristo yaguhaye icya mbere ni ukumenya ko uyafite. Gikomeye cyane kuko ushobora kuba ufite idini nka mfite izina nk'iringiri rya gipastoro hanyuma nkaba mfite idini isengeramo warimbajije rya DPR hanyuma nkaba mfite ndetse na titire rya pastoro hanyuma noneho nkaba mfite na groupe nkorera umurimo w'Imana ndetse nkaba mfite n'ubwoko bw'amasengesho nsenga n'uburyo nsenga hanyuma nkaba mfite n'impano hanyuma nkoresherezaho umurimo w'Imana nyinshi cyane ari ngiye yo kuririmba ari ngiye yo kuyivuga butumwa ariko amahoro ya Kristo ngomba kumenya ko yiyafite. Hanyuma kuri tugarutse kuri bya bintu by'ubutunzi umuntu agenda agahisha ngira ngo ntago hashira iminsi itatu utari wajya kureba washyize amadorari ya 10,000. Tugomba rero kujya kuverifiyinga natwe niba tufite ya mahoro Kristo yaduhaye nk'umurage. Abantu benshi bizera isezerano bazabona nyuma y'ubu buzima. Hanyuma noneho ntibamenye ko hari n'icyo bafite kibahesha kikimenyetso cy'uko bafite ubugingo. Kuko ntago wambwira ngo ufite ubugingo mu isi izaza mu ijuru tutazi uko aho riri n'uko rizaba rimeze uretse gushushanyirwa mu ijambo ry'Imana ariko udafite igisa n'ijuru hano mu isi. Igisa n'ijuru rero ni amahoro Kristo aduha n'ibyishimo Kristo aduha.
ntabwo numva ukuntu wazaririmbira mu ijuru indirimbo z'amashimwe ushima Imana udashobora kuririmba indirimbo z'ibyishimo bitewe n'amahoro ya Kristo muri ino si. Nicyo gituma mbasha kuririmba, niyo gituma ndirimba kenshi, niyo gituma irandirimba nayifashe mu mutwe, niyo gituma nawe wayifashe mu mutwe. Hari n'abaziririmba neza kundusha, hari n'abaziririmba bakarira amarira akaza kubera iki? Kubera ibyishimo Kristo yabahaye. Yesu ashimwe cyane. Ubundi njyewe ngikizwa ndaza kuba ubuhamya burambuye, ngikizwa ntabwo naneze, ntari nakizwa ntabwo nanezezwa, nanezerwaga ari uko nabanjije kunywa inzoga. Kugeza ku myaka 30 ngizwa ntabwo nari nzi umunezero wundi, ntabwo nari nzi ibyishimo bindi, sinari nzi indi soko navomaho kugira ngo mbone ibyishimo. Ariko maze kumva ijambo ry'Imana rimpinduye, maze gusabana na Kristo, hanyuma noneho amaze kunshyiramo isoko ye y'amahoro adakama, nibwo natangiye kuririmba. Noneho mba n'umuririmbyi, noneho mba n'umuyobozi w'abaririmbyi, noneho nanjye mba ndetse nkahimba n'indirimbo zitigeze zisohoka hanze, ariko niririmba iyo nishimye ku giti cyane. Imana ishimwe cyane. Hanyuma niga indirimbo nyinshi, hanyuma nishimira kumva n'indirimbo z'abandi kubera ko zanteraga umunezero. Uwo ni umunezero uturuka hehe? Uturuka kuri Kristo. Ariko guhabwa impano yayindi ya miliyoni, reka dukomeze kuri ilisitarasiyo ya miliyoni 10. Uhabwa impano ya miliyoni 10 ariko no kuyigumana ni ikindi kibazo. Hari ibintu bibiri bitandukanye: wahawe, wakiriye, washyize mu mufuka, wanabitse. Ariko noneho hari no kurinda kugira ngo ugumane. Abakristo benshi rero cyane cyane muri kino gihe cy'ibigeragezo nk'ibingi biturimo kunyuramo by'ibyorezo bifata isi yose, ntabwo bamenya kurinda amahoro yabo. Ikaba ikibazo rero cyo gituma bumva ngo abakristo bamwe basubiye inyuma, bagiye gushakira umunezero mu nzoga, abapasitori benshi basubiye inyuma, abakirisitukazi benshi basubiye inyuma, bagiye gushakira umunezero mu mubiri. Kubera ko hari umunezero wo mu isi, hari uko isi iraga umunezero, umunezero uturuka ku nzoga, umunezero uturuka kuri ku byishimo byo kuri se byo ku gitsina, umunezero uturuka hirya no hino, uturuka ku mafaranga. Ndetse hari n'abavuga batari ntabwo mubona ko nezere, kuki mutarimo gukoma mu mashyi ukabona umuntu aragenda mu muhanda ashaka kugira ngo abajene nkamwe mu muhamashyi, akazana imodoka yayogeje neza cyane, ukabona ntaho arimo kujya avuye wendi we, ariko ukabona nta objectif yindi afite uretse gusa iyo kujya kwerekana yuko byatunganye. Hanyuma noneho hanyuma namwe mumushime, ni mumushima hanyuma bize kumutera umunezero. Ndega mbaye agakuru k'umuntu ngo wabaga ahangaha atari kure y'ahangaha, wari umukire ariko n'abantu bakaba batamuzi, ntabwo yakundaga gusohoka cyane. Hanyuma kubera ko yari akuze aje ndasohoka zitari zimuzi, hanyuma noneho ngo agasohoka akagenda akajya kure aho yitegeye amazu ye yari yarubatse, hanyuma noneho ngo akagenda akabaza abana bo mu muhanda cyangwa se abantu batamuzi, ariko sha ziranze murazireba, turazireba se bavuga ko ari izande, ziranze ni izande, bati nizo umuntu yitwa gutya. None se uwo muntu muramuzi? Ati ntabwo tumuzi. Ariko se bavuga ko ari nde? Ati runaka. Bavuga ngo ni jyewe, ntabwo muramuzi ko ari jyewe. Hanyuma ugakura amafaranga mu mufuka akabaha kubera ko bamumenye, hanyuma kubera ko bari bazi ko ari zo kwa runaka. Urumva? Noneho akishima, noneho agatanga kubera ko abantu bamenye ko ari runaka, hanyuma noneho banamumenye, noneho hanyuma banatangaye bati burya yeye muze burya ni wowe mbega, ntabwo twari tuzi ko ari wowe, hanyuma akavana amafaranga mu mufuka akabaha. Urumva rero hari umunezero utangwa n'ibintu, hari umunezero utangwa n'ubutunzi, hari umunezero utangwa n'ibishimwa n'isi. Aho ngo ntabwo ari wo Kristo yaduhaye. Yaturaze umunezero uturuka muri we. Biriya yatubwiye ngo nibyo mbibabwire kugira ngo mugirire amahoro muri jye. Buriya hari amahoro udashobora kubona utari muri Kristo Yesu. Akaba nacyo gituma tuvuga ubutumwa bwiza, tubwira abantu ngo ariko niba warabuze amahoro ahandi, amafaranga bataraguhaye amahoro, hanyuma noneho kunywa inzoga nyinshi bigatuma udasinzira, ubundi wenda ukanaziruka, wenda ukarwara umutwe, gutunga cyane bigatuma uhangayika umutima. Hari umuntu w'iwacu waguze ikamyo bwa mbere, noneho ngo amara icyumweru adasinzira, itari yagaruka yaragiye muri Kenya, kuri iriya kure cyane, ntabwo ari hano. Kandi koko hari igihe twajyaga kumureba akavuga ati ibintu bimeze nabi, na za telefone zari zitarazaho, ntabwo nzi ko bimeze, sinzi uko bimeruka, baturuka i Mombasa ariko sinzi niba baraguye. Hanyuma noneho yagera i Kigali yamutelefone ati nahageze, hanyuma ubwo noneho akadusengerera tukarara tunywa inzoga mu kabari. Kubera ko none ariko urumva kumara icyumweru udasinzire kubera ubutunzi bwa miliyoni mirongo ingahe ni ikibazo. Noneho ubu rero ubwo dufite n'amahoro n'umudendezo, hanyuma n'ubukungu bikoremo kugenda buzamuka uretse iki cyorezo cyabyo
komye minkokora hanyuma noneho rwose byari bitangiye kugaragara ko abantu bava hasi bakagera hejuru banke zagurizaga abantu ariko noneho ugasanga umuntu mwajyaga mubona akaguha iminota 40 ingahe mukaganira mugaseka ugasanga umuntu yabaye umurakare kwera iki kwera ko imari yari yongereye ubwo rero nagira ngo nari cy'abantu soza kino gice cy'amere cy'ikiganiro abantu bashakishirize amahoro no gusinzira mu butunzi bikanga hanyuma bagashakisha amahoro no gusinzira wenda no mu kazi kenshi bikanga bagashakisha amahoro no gusinzira mu bagore beza nabo bikanga harabantu barangura abagore beza tugakora ubukwe tugashimana tugatwerera twarangiza wajya kumva ngo rwa rugo rwasenyutse cyangwa kumva ngo wa mugabo aramuca inyuma kubera ko yabonye abandi icyo yashakaga yasanze gitatandukanye n'icy'abandi hanyuma noneho arakomeza arashakisha hanyuma noneho ananirwa no kunyurwa abantu bananirwe kunyurwa abantu bafite ingorane mu bitekerezo bara badasinziriye twagira ngo bihe Yesu hanyuma abumva bari mu idini rya Yesu Kristo rivuga Yesu Kristo nk'iryo ndimo ariko bikabitabaho umunezero umudendezo n'ibyishimo twagira ngo bongere basubire ku rufatiro iri jambo rirabakebuye ngo Kristo atanga amahoro hanyuma atanga amahoro gute rero iyo wiyemeye kumwikoreza amaganya yawe yose nagira ngo nsoza mbaririmbira indirimbo imwe y'ukuntu wanesha ukagumana amahoro yawe ariko ari ukubuje amahoro ukikoreje Kristo hari umuririmbyi wundi ntari bazakuririmbira uririmba avuga ngo nago ndirimba andavuga amagambo gusa ngwiyirushye iyo uremerewe bibwire Yesu yewe ngo niyo ukumbuye abakunzi bawe ngo niyo ufite ubwoba bwo kuzafa ngo nabwo ugeze gute byose bimuganyire Imana ishimwe cyane ariko indirimbo ngiye kubaririmbira ni iyi yindi hanyuma yo kwikoreza Yesu amaganya yose hanyuma noneho tukigira kubura byo n'inyoni buriya inyoni ubona zifite umudendezi urabona inyoni babaye abasore mukuri ndabyo izi ndabyo ubu ngubu ushobora wabona ururabyo rugajuse cyangwa rusa nabi wari wabona ururabyo rubabaye wari wabona inyoni ihinga twebwe tugomba gukora ndetse tukagoboka tukiha n'icyuye ariko none iyo bitagenze neza wakoze ibyo ugomba gukora byose biharira Yesu Yesu ashimwe cyane ukwibuka ko n'inyoni zigaburira ukwibuka ko wanahombye yaguhombora ukwibuka ko n'igishoro ntibabyita igishoro igishoro nacyo utakihaye ukwibuka ko nubwo bwenge n'ibitekerezo n'imbaraga ubikoresha noneho ugira gute ari we wabiguhaye kandi yatanze umwana wayo y'ikinege Yesu ashimwe cyane yishobora kubura kumuduhana n'ibindi byose dukena Imana ishimwe cyane ariko byose ubimuharire haleluya abantu benshi bakunda kugenda iyo bageze ikibazo bakaganyira abantu bakaganyira imiryango ni byiza kugisha inama ni byiza kugira uturi imitwaro yawe ariko nk'abimwizera turufite twizeye ubugingo twizeye n'ijuru nimureke dushakira ubuzima bwuzuye muri Kristo tumwikoreza amaganya yacu yose bibiliya yatubwira ngo yita kuri twe Imana ishimwe cyane icyamukanyikorerera amaganya yanjye yose Yesu ngaturiza uwiteka nkamenya yukwi byanjye byose ubitegekesha ubugwa neza n'ubwenge burutaho kenshi ntinyibiri bubeho nkahagari ku mutima mwami ngize kwizera guke icyama nkarorera rwose kwishingikiriza ku by'iyisi nkakwizera we nyine nabuzwa n'iki kuyisaba nkajyanye isunga nkayikoreza ayo maganya yose ngahumurizwa no kumenya yuko datugaburira inyoni
azanyumvira nanje nitwizera uko bikwiriye umutima uhagaze ujugunya kosa mahoro yawo ari kwinyoni n'uburabyo binyigisha ku munsi ukwiriwe n'ibyawo byago gusa haleluya amen harakanyuma ashaka kugira ngo baririmbire hanyuma tunatekereze kubera ko tugiye gusenga ni agace ka nyuma k'indirimbo tugiye gusenga icyakubujijemo urucyo cyo cyose Kristo yarakinesheje amen niba ari ibyago niba ari ugupfusha niba ari ubupfubyi niba ari ubushomeri bibuke ko Kristo wakubyaye akakurema hanyuma wakongera kukubyara rwa kabiri ukavukira ku musaraba hanyuma akaguha umurage w'amahoro akwitayeho cyane cyane Ume kumenyi byo nigishwa nubura byo ninyoni mukiza wishingikirizeho geza ushaka mushorera nukomenye nyiri mu makuba amahora dashira iryo ni isengesho ushaka kugira ngo dusengere hamwe twese tukiri mu makuba dusaba Imana iduha amahoro adashira Imana ishimwe cyane kandi uwo ni umurage wacu twabonye free twabonye ntacyo dutanze Imana iragukunda niyo waba warakoze ibyaha biriya tubwira ngo naho ibyaha byawe byabitukura tukutuku ngo ndabyeza nkweze nubwo byabitukura tukutuku nubwo byabisa n'amaraso biteye ubwoba ngo ndakweza ngo uhindure nk'ubwo yabwi intama ndetse ngo ndarenze nk'uhindure nk'urubura Imana ishimwe cyane nka sherege niko bibiri yivuga Imana ishimwe cyane bira tubwira ngo nabakunza urukundo ruhoraho n'icyatumye baguruza neza yanjye Imana buri munsi yirirwa ihamagara Satani yirirwa atera ubwoba ngo ni muhunge Imana Imana ikizi kuvuga ngo ni muhumure muzi Imana ishimwe cyane haleluya Imana ishimwe reka dusenge Data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ni ryubaho ushimwe ku bw'uyu mwanya bumvishije tuganiriye kandi ari wo tuganiriza kandi ari wo twibutsa kandi ari wo duhugura kugerekeranya n'amahoro Kristo yaduhaye amahoro adatangwa n'ibyo kurya byinshi amahoro adatangwa n'imyambaro myinshi amahoro adatangwa n'izahabu n'ifeza amahoro adatangwa n'amadolari amahoro adatangwa n'imodoka amahoro adatangwa n'icyubahiro turimo amahoro atangwa na Kristo ijambo ry'Imana twahereyeho ryavuze ngo mugirire amahoro muri jye kandi ngo nimuhumure nanesheje isi nubwo imibabaro yabibagose nimuhumure nanesheje isi sengeye bene data barimo no kunyura mu mibabaro sengeye bene data barimo kunyura mu makuba sengeye abavandimwe sengeye bashiki bacu sengeye abakobwa sengeye abasore sengeye babuze uko bagira sengeye abagabo sengeye imfubyi n'abapfakazi sengeye badafite kivurira sengeye badafite gitabara sengeye abihebye muri no minsi sengeye barimo kuvuga ngo ubu ngubu Imana ntiyandetse Imana itubwiye ko itaturetse kwera kwidukunda urukundo ruhoraho kandi cyatumye dukuriza neza yayo urukundo rw'Imana ntiturugura gukiranuka abakoze ibyaha manu bababarire abihebye manu bahe amahoro kandi abakuvuye abongera bakugarukeho imbaraga za y'amasengesho n'imbaraga z'ijambo n'imbaraga zo kwizera ziri muri bo zongereze bagarure kuri wowe mwana kandi abakubabarirwa bababarire ubize imbabazi zawe bababarire ubeze rwose batunganye ababoshyi babohore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ababuriye amahoro mu butunzi ababuriye amahoro mu bukene ababuriye amahoro mu kubure ababo n'ibyabo uwiteka wibutse ko Kristo uri byose kuba kwizeye kandi abahombye wabahombora ababuze igishoro wabaha igishoro ndabasengeye mu izina rya Yesu tupfa kukwizera gusa reka twibuke mwami ibyo wakoze abahumeka ntago bishyize umwuka bahumeka kandi n'abarimo kwanyira amazu ayo mazu barayafite Ntawe tuzi urara hanze nuwo bafurukishe bavanye mu nzu cyangwa se babwira ngo araza kuva mu nzu ariko Kristo yabigenze nkuko yagenje cya gihe Maria na Marita bakongera kwishimira kubona musaza wabo Mwami ndasengera abo bavanye mu mazu mwami ndasengera abo bavanye mu kazi mana ndasengera abashomeri kugira ngo uwiteka batabara mana yo mwijuru tabara
tabara abantu bakwizeye, tabara abaguhungiyeho, tabara abagutabaza, tabara abasuhuza umutima, bibutse ko Imana ibakunda, kandi ko Imana ibitayeho, kandi ko Imana ari urukundo, umuremyi wabo, uwabarengeye kuva kera, uwashyize ku mugongo, akabaheka, bakaba bangana gutya, abatoya bakabangana gutya, abagikura bakabangana gutya, abasaza tukabatungana gutya, ko Imana ikitwitayeho, kandi bibiri twizeza yuko imvizari ndaziburiyenzi, Uwiteka tugihese ku mugongo. Urakoze turagushimira ndagushimiye nguhaye icyubahiro ngushyize hejuru n'icya ibihe byose mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Bakunzi b'Icyerekezo TV, reka dushimire umukozi w'Imana ku magambo meza amaze kutwigisha, amaze kuduhugura, kandi atwibukije ko ibyo twagira byose tudafite amahoro atangwa na Kristo Yesu byabara ubusa. Ndabifuriza kandi ndabasabira mwese ngo mutunge mu mahoro, kandi ayo mahoro abahe kuronka byinshi mwifuza muri Kristo Yesu. Imana idahana umugisha. Mukozi w'Imana, Imana iguhe umugisha kandi igukomereze impano. Urakoze cyane. Urakoze cyane nawe. Ndabashimiye rero kandi mbibutsa ko aha twari turi muri hoteli Mohuye, hoteli iri mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo, hoteli nziza cyane dusangamo ibyiza bitandukanye. Imana idahana umugisha kandi mukomeze kugira amahoro atangwa na Kristo aho muri hose. Murakagwira.